Ni mu gitondo cyo kuri wa gatanu abantu barenga 900 bari baturutse hirya no hino mu Rwanda bahuriye mu karere ka Huye mu ntara ya Majyepfo barimo abanyeshuri nabaje kubashyigikira nyuma y'amasomo yabo mu mwambaro udasanzwe n'akanyamuneza niko bagaragaye bishimira icyo babita ko ari urugamba rurangiye mu 300+ by'igitsina gore barangije amasomo yabo harimo n'ibyamamare hano mu Rwanda nka Misaki wacu Colombe naho 500+ by'igitsina gabo harimo mujyanama Corode uzwi nka TMC usanzwe ubarizwa mu itsinda rya Dream Boys mu kiganiro mujyanama Corode uzwi nka TMC yagiranye na Radio TV 10 yagarutse ku cyatumye ashyira imbaraga mu kwiga mu gihe bamwe muri bagenzi be bacikirije amashuri yabo ku mpamvu zitandukanye zirimo no kuba bishora mu biyobyabwenge buri umuntu agira uko yumva ibintu nuko abona ibintu ndetse umuntu akagira n'inzozi ntekereza ko ibyo bintu bitatu abenshi tuba bitandukanye umuntu ku giti yagenda wenda agira uko bihagaze ugiranyije na mugenzi we so rero ngiye kuba nkiri muto numvaga nzi zanjye ari ukuziga numvaga nziga nkarangiza kaminuza ngakora masters PhD nabigize ntana w'umuhanzi TMC kandi akomeza kucyo bagenzi be barango bagere ku ntambwe nk'iki ndetse ko no mu gihe bakebuka abantu atanga umusaruro igihugu cyifuza ikintu cya mbere navuga nuko tugize amahirwe ubuhanzi bwacu cyangwa se uyu muziki wacu ukabamo abantu benshi bagize amahirwe yo kujya ku ishuri ntekereza ko byatuma n'imyumvire y'abahanzi ku by'igihugu gishaka ku mirongo ngenderwaho ya sosiyete nyarwanda byatuma abahanzi bayumva neza kurushaho ntekereza ko byatuma icyo kintu waruvuze imyitwarire biba byigaragara mu bahanzi cyagabanuka yewe ndetse na gahunda za leta ntekereza ko abahanzi icyo gihe bazubahiriza kurushaho kuba bafite ubumenyi bundi bwisumbuyeho ikindi kandi nakongera kubwira abahanzi ko turi batoya iyi modern music yacu cyangwa se umuziki uri moderne wacu ni sector ikiri nshyashya turacyari bato imyaka yacu iracyatwemerera kuba twakora ikintu cyose gishoboka bivuga ko rero imyaka umuntu aba arimo ni imyaka yo gukora ikintu cyose ni imyaka yo gukora yo gutegura ahazaza ni imyaka yo kwihugura n'ibindi byose utabikoze rero muri imyaka yacu bigoye ko wazabikora ku hazaza so igihe ntigicika abantu bumve ko igihe bafite ari icyo gukora ibyo bagomba gukora icyo nababwira ubona habura iki se kugira ngo bikorwe cyangwa bigerweho aba bahanzi nabo umubare munini wiyongere wabagana amashuri umuntu agira uko yumva ibintu akagira na objective cyangwa se intego yarihaye mu buzima bwe ariyo mpamvu yabitandukanye n'iby'undi aho ngaho rero niho byagaruka ku muntu ku giti sobora buri muntu afite impamvu itandukanye n'iy'undi ariko muri rusange numva ko byakabaye byiza ko ubishoboye abikora hanyuma uyu munsi ubwo warangizaga cyangwa se ubwo wemererwaga nk'umunyeshuri urangije amashuri ye ninde muntu waguhaye ubutumwa bwagukoze ku mutima kurenza abandi na muntu uri specifique navuga ariko muri rusange nujya kuri Twitter ya kaminuza y'u Rwanda na bafashe ifoto yanjye babanyifuriza graduation nziza byashimije cyane kubona ikigo institution ya kaminuza y'igihugu yashoboye kunyifuriza graduation nziza byankoze ku mutima cyane nta rurabo wahawe uyu munsi nk'abandi bantu tumenyereye bahabwa indabo n'abakunzi babo ndetse n'abandi bana bo mu muryango nahawe ariko umunsi ngira ntabwo rarangira hari ndaza kurubona yes hanyuma reka tugushimire cyane murakoze cyane kandi congratulations thanks a lot mu banyeshuri barenga 900 basoje amasomo yabo uyu mujyanama Claude cyangwa TMC aje yiyongera kuri bake mu banzi nyarwanda babashije kwibika impamyabumenyi y'ibyiciro bitandukanye bya kaminuza kuba umubare wabo wakomeza kwiyongera ni ikimenyetso cy'uko nta shiti n'imbaraga igihugu kibatezeho zaboneka ko kwijandika mu biyobyabwenge n'indi mici dawit episode picasie TV 10 i Kigali.